Yego. Yanga ntago yarasanzwe, ntago asanzwe n'ubu ngo mu mutima wanje ndumva narakira ko yitabye Imana. Hanyuma icyo gihe umuzi ari ryari? Makuru mfite nuko numvishe ko mugize no gukora naho nibyo? Like kera habaga nka makarita ya 500. Muri make ari umwana we. Ni nka nuko nabivuga. Na nkongoro. Yego. Wenda nubasha kumubonoza muganiriza kubera ko ndabizi neza ko ubu ngubu ahantu ari adatuje ntabwo byoroshye nanjye ntuje gusa yanga yari sinzi yari Aburahamu nyine muri entertainment ya sinema nyarwanda ni nkaho ari Aburahamu nk'umukanya twari turi kumwe ntabwo ndi bubihishe hari umuniga utubwiye ngo shafi shafu kina filme even sakina muri bamenya yego ari sheri babiju ngo shafara pfuye numva ngo ni umu postingira ntababeshye nta misokoro nari mfitemo hano twese navuga ngo ndatitiye ndavuga ati muri ubu buzima nka wa muntu uri mukuru wawe noneho yanga wamugiye iki mu gihe cyose mwamaranye kuvukira umwana Wari wabona company ikugurisha imodoka yarangiza ikayiha akazi kakwinjiriza wigaramiye. Iyo ni Swatas. Ku masezerano ashobora kugera ku myaka itatu, amafaranga mwumvikanye uyasanga kuri konti yawe buri kwezi, ukagaruza ayo waguze imodoka ku nyungu ishobora kugera kuri 60%. Tunakodesha amamodoka harimo umushoferi cyangwa yonyine. Dusanga aho dukorera munsi ya gare yo mu mujyi downtown ku muhanda uva statistique ugana hahoze gereza nkuru ya Kigali. Ku mbuga zacu at Swatas no kuri 0787024513. Swatas in your services. Gasaro TV. Kunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze umerere mu mpande zose zisimba suza cyane abari mu Rwanda East Africa n'abari muri diaspora ndabakunda cyane nkuko namwe mutwereka urukundo umunsi kuwundi navuga ngo nibihe bigoye ndetse nibihe bibabaje nta bihe byo guseka cyane kuri ubu bihari cyangwa se kuri iyi mihanda arafa karam tuguhaye ikaze nubwo bitoroshye uraza kwihangana tuganire murakoze cyane ntago nkubaza ngo umeze neza kuko amakuru yo ni mabi yego ariko uragerageza sinzi niba diope wacu ari kukumva araza kuza kutubwira uri kutwumva ari kutwumva yego arafa ntago ndi bujye kure ntabwo ndi bukubaze byinshi ku bundi buzima busanzwe bwo wenda turabuzi turababona cyane ku mbuga nkoranyambaga ariko navuga ngo uyu munsi wari umunsi w'amarira wari umunsi w'agahinda kuri benshi cyangwa se navuga ngo ku bantu bose baze umuntu bitayanga na impamvu ariwe nkubajijeho nabonye posti yawe yari posti ikomeye iriho amagambo navuga yishavu y'agahinda ndetse nka wa muntu mwabanye tubwira ubundi uyanga mwaherukanaga ryari ese wari umuzi gute dusobanurire yanga ubundi ni umuntu udasanzwe navuga ko ari we papa cyangwa sogokuru wagasobanuye muri iki gihugu yego abantu kugira ngo bumve agasobanuye kwanza mbere na mbere niyo wajyaga muri filime niyo yabaga idasobanuye ababyeyi baravuga ngo ugiye muri dewani ngo ugiye ngo kwa yanga ugakubitwa bumvaga ko nyine filime zo muri sale zitwa kwa yanga yego yanga ntago yarasanzwe ntago asanzwe n'ubu ngo mu mutima wanjye ndumva narakira ko yitabye Imana hanyuma icyo gihe umuzi ari ryari amakuru mfite nuko numvishe ko mugize no gukora naho nibyo ntago navuga ko twakoranye ahubwo nasaga nkaho ndi kadogo cyangwa se abantu bazi ubupampe nigeze gupampaho yanga ariko kera uravuze ngo kadogo ariko burya niyo umuntu yaba nyine umuntu utuma like kera habaga nka makarita ya 500 muri make ari umwana we ni nka nuko nabivuga na nkongoro yego wenda nubasha kumubonoza muganiriza kubera ko ndabizi neza ko ubu ngubu ahantu ari adatuje ntabwo byoroshye ntabwo navuga ko nanjye ntuje gusa yanga yari
sinzi yarabura mu nyine muri entertainment ya sinema nyarwanda ni nkaho ari Abraham mu bise mu bakise na babisiraheli navuga nyine yari Abraham mu bwoko bw'Imana bigendanye na industry ya sinema yego hanyuma mbere yararwaye abantu bavuga ngo bakora mu mabara wumve ngo ibara rya mbere ryakozwe na Yanga filime yego Hanyuma yari muntu ki muri icyo gihe rero umuzi urumva wari umwana cyane kuri we ariko ari wa muntu wa mugani mu pampe we mukorana ari wa muntu ashobora gutuma mu buryo bwiza reka nkoresha iryo jambo icyo gihe noneho umuntu gutuma ntabwo yagutuma ikibi umuntu gutuma ni wa muntu nyine uvuga tuyo ni grand frère ni papa ni uncle yanga ari wa muntu nyine tu wifuza iterambere ry'umuntu runaka bari kumwe ubona ko nabarumunabe bateye imbere yego kuri ubu ngubu idarapo ry'agasobanuye ni yanga yego n'abantu baza basobanura even n'uwatinyutse gufata microphone gutya ngo asobanure filime uyu munsi abikesha yanga wenda yabitangiranye n'abandi gusa waba muri family ya Michael Jackson bari batanu bari Jackson 5 sibyo yego habasha gutumbagira Michael Jackson yeah muri Destiny Child umuntu bita Beyonce abasha gutumbagira na Yanga rero nuko byagenze mu gasobanuye wenda babitangiye bari kumwe n'abandi bantu kuko abamubwiye mu ntege nzi neza ndabyibuka ngiye mu gatsata yego ahantu namupampye ndavugisha ukuri yego ahantu muzi cyane n'ahantu habiri mu gatsata munsi ya station ahantu bacuruzaga impu icyuzu bacuruzagamo impu bakizikuramo nta nisima yari irimo nta ndwara yari asimanse uretse kuba narazindukaga njyewe cyangwa se n'abandi bashuti banjye harimo ba Jabiri tugatanguranwa kujya guteramo amazi kugira ngo imbaragasa zitaza mu nyine hari ukuntu umuntu imbaragasa yamwinjiraga ngo amavunja n'iki filime ebyiri ari senkani wishyura ikurikira hari kera ndabyibuka ko filime ya Yanga ya mbere njye narebye ari komando komanda tabara kanake yego harimo aramu ya yingiye y'abapolisi cyangwa ya ambulance icaho nje nabandi bantu nka 5 10 twarasohotse tujya hanze tugira ngo ni polisi iciye ku muhanda cyangwa se kumva iciye ku muhanda tugenda ku muhanda twirukanka tuzi ko arizo yego tumbe yo iyo konvoye iba muri iyo filime n'abantu barebye komando bamaje kwica umwirabura urimo filime igitangira acamo ubuduha bwara twase dusohoka twirukanka ubwo ni ntabwo twari tuzi neza ko muri filime zidasobanuye ibyo biboro birimo ahubwo twebwe twumvishaga ko n'ubwa mbere twari turebye agasobanuye yego birakomeza aza gukora ahitwa kwa Saxena ninjye wari umwana n'icyo gihe nabwo warukiri inyuma ye navuga ukiri nk'umwana nyine numvaga ko nyine ari we muntu wa danje yego ariko ari kubera ko niwe wamaga ibyishimo ibintu bya football sinari mbizi ibya muzika byari bitaratera imbere niwe wamaga ibyishimo bya danje mpamya ntashidikanya ko yaba junior yaba sankara yaba Rocky ndi kuvuga ino generation kubera ko bayakuza Papa Arthur na Syntex bamwitaga Master Jack Didier yakuza na mukuru wa Yanga witwa Mike babaga bakora ariko King yari Yanga yego King yari Yanga kuryo mpamya ntashidikanya ko umwami yatanze kuri industry ya cinema yagasobanuye umwami yatanze niryo jambo navuga kuri Yanga kandi tuzahora tumwibuka cyane ibyo yadukoreye yego yageze aho
Nicyo kintu cyo gihe yagukoreye n'uyu munsi kitajya kikuva mu mutwara fa amagambo yawe kuri stati asobanura byinshi ndetse bigaragaze ko hari neza yigeze kugirira nawe na n'uyu munsi utajya right now kuba abantu banze muri no industry yagasobanuye wenda kuba warebye stati yanjye ntago warebye umuntu yitwa Jean-Marie Rufonsi inde kuko abantu benshi ba postinze yanga Yeah, pe cyane. Even in a murumuno ya postings. Witaye ku magambo yanjye. Yego. Yangara duhumuye. Ndabyibuka ko ababyeyi bumvaga ko kujya mu gasobanuye byabaga ari kujya mu ngeso z'ibirara. Ariko ubu ngo bumpamya nashidikanya ko n'ababyeyi bacu bari bagasobanuye. Ya kandi umuntu itwa yanga baramusi. Mamya nashidikanya ko n'umuntu wangaga gasobanuye kera. Uba kubitura umwana wawe ko yataye flash kuko itariho gasobanuye, sibyo? Ya nibyo. Ibyo ni uwo muri jandere cyangwa uwo musaza witaye wabiharaniye. Yego. Wenda gashobora kutazahoraho ariko mu Rwanda habayeho umuntu witwa Yanga. Oya ariko kazabaho kuko na murumuna we nawe yanditse ati wampa inspiration yo gutuma nkora sinawe wenyine hari nabandi bakivuka hari nabandi bakora sibyo? Yego. Bagomba gukomeza kujya kugera ikirenge muke. Niba gihanga ngomejana yarahanze Rwanda nibikuraho ko umukuru w'igihugu cyacu akomeje kuruhangamo amataje nibikuraho yuko natanga cyangwa se nabatakituyoboye hari abandi bazakomeza guhanga ubuhanzi buzahoraho kandi yanga nyagasana muhereze ijuru rya karindwi ari ryo Firdaus niryo musabe. Kubera ko yakoze byinshi yigeze kwivugira ngo nakoze bibi byinshi nanywaga muster nkumva ndi feeling yayo nanywaga even wenda ari ibindi atavuze yanywaga wenda nizo tutazi akumva ari proud yazo ariko yarasigaye ari umugabo ushima Imana. Mbwira abantu bari kureba Gasaro TV ko wakora neza tukakureberaho uyu mubiri dufite ubunona turawutijwe kandi byose ni igeno rya Nyagasani. Yego. Hanyuma rafari igihe umuntu arwara bwa mbere yararwaye ndetse atangaza ko noneho yagiye mu Mana cyangwa yuko Imana yamukoreye ibikomeye kanseri igakira umuntu akarwara ugasanga ntawe umugezeho uyu munsi ukaba uri kuri blaming ati iyo nza kubimenya ko ari kubyari kuzagenda byibuze wagize amahirwe yo kuba wamusura mu burwayi mu gihe yamaze arwaye cyangwa se yo kubonana nawe nje ntago kubera ko atarwariye mu Rwanda cyagiye ari mu ma interview avuga ko ashima Imana twabashije guhura arananyigisha nkajya mpura n'inshuti n'abavandimwe bamwe bakambwira ati yanga buriya nyine tu arashaka gukora cyaci kubera ko nta n'umuntu mu banyarwanda ndahamya nashidikanya miliyoni cumi na zingahe zituye abanyarwanda abantu bazi icyamukuye mu gasobanuye ni bake. Yego. Nzi neza ko hari n'umu n'umubosi wari uhagarariye wakoreshaga mu gasobanuye wigeze kumbwira ati ngo uherezanya nawe ukore akatavuga ati aya mafaranga ntayo nshaka kuko nta nubwo yagurira isukari abana banjye nyuma yaravuyemo nta nubwo numva nkifuza amafaranga yo mu gasobanuye kubera ko ndabyibuka neza kuba avuga ngo ni imikasiro umubyeyi akavuga ngo nguri ikirara
ngo n'umubyeyi wenda ntago mvuga ko ababyeyi bakera barinjije ako yabangwa imirovingo ndumva ko ari ibintu by'imikundano byo gukundana ababyeyi bacu babyumva gukundi sibyo wenda hari izindi terime yumvaga wenda ababyeyi bumvaga bakumva ko ari bya danje ariko mpamya nashidikanya kuri ya mugabo yari umuvuga butumwa ku gihe cye arangije nje naramubonye agitangaza ko yakize yego ariko nshuti zanjye kanseri kugira ngo ikire ni nkuko umuntu yakubwira ati ndashima Imana ko nakize agakoko ka sida ishara kenyuka bakavuga ngo ni sida mwishe ngo byagenze gute nawe yavuze ko yakize kansa ariko wenda wasanga kanseri irakira sibyo yaguye South Africa kuko niho yabaga niho yararwariye sinzi kunabivuga yabirenze ubwenge bw'umuntu nyagasana mwakire kumva ngo umuntu yakize ashaka kudakira nyagukira sibyo urutubwiye uti twarahuye umuntu abantu banywa kwariteme barabizi muri kwariteme 20 muri kwariteme 24 nenye niba atari ni sinenye ushobora kumanywa kunywamo 10 ukumva ufite akabaraga abati nakize marari cyangwa ukanywa 20 nenye ukazireka ejo ukabona nimugoroba birageze uratitiye n'iki se ko kwariteme numvaga iki n'iki kumva biragoye sibyo so mujye mwivuza indwara zikire nje birangora cyane mba numva n'umusatsi unyorosotseho iyo umbwiye ngo runaka arapfuye niyo naba ntamuzi even isando umbwiye ngo runaka mwiganye arapfuye ngiye ku giti cyanjye ndahangayika ndavuga ati ejo ni njye sando niwe nko mu kanya twari turi kumwe ntago ndi bubihishe hari umuniga utubwiye ngo shafi shafu kina filime even asakina muri bamenya ari sheri wa biju ngo shafu arapfuye numva ngo ni umupostingira ntababeshye nta misokoro nari mfitemo hano twese navuga ngo ndatitiye ndavuga ati buravan aragiye kandi yaragiye mu Buhinde ahantu bakuramo impyiko umuntu bakayishyira mu wundi bose bakaza ari babiri ari bazima buravan aragiye wa wundi utarwaye indwara ya danje utarwaye igihe kinini yangaragiye kwa tuzi ko yakize none na shafaragiye iryo jambo ndaryumvishe n'ubu turi mu kiganiro ariko ndikumva mu mutwe wanjye meze ndikumva ko na shafi mu kanya ashobora kuducika nkavuga ngo uyu Imana ibiturinde rwose nyagasani niba ari uwumva nyagasani niba ari uwumva yumva abanyarwanda pe kubera ko Imana n'ubundi no kuva kera yirwaga ahandi gataha i Rwanda nitubabarire n'ibitahatashye n'injoro buravan ataha n'ibitahiriwe ku manywa yanga agenda itubabarire rwose ikomeze itaha iwacu kubera ko abanyarwanda dufite ikibazo cya danje cyo kuba turi gucikwa n'abantu bacu yego hanyuma navuga ngo uwo muntu ese yandika nanone arivuguruje ngo fake news ntabwo ari byo ni nibintu ndetse navuga bimaze gufata indi ntera aho abantu baza merutse kubona oya atari ku itariki ya mbere yo kwa kane nk'ubu turi kuri 17 z'ukwa 8 ndumva ari umunsi w'umwijima mu banyarwanda bakunda ni ukuri
entertainment ntago ndi buvuge muri muzika ntago ndi buvuge muri mu gisata cya sinema kubera ko mu gisata cya sinema ubu baseburi koko babamenya aba aria core abantu bazi yanga kera nzi neza ko bameze nabi Jamari Mukasa manager wa Bravani active babanye muri nuza muri rebimwe urumva aho bose ni abantu bafite umwijima selector faba even abanyarwanda bose turi mu mwijima wo kubura abo bantu babiri cyarima wacagaha umuntu akavuga ati king wo mu Rwanda muri industry yatwaye pri de couverte bravani ni wa rufite awadi nini mu gihugu yanga bavuga ko ariwe nyine niwe nyiri gasobanuye ngiye mwita nyiri gasobanuye abavuga ngo ndi umwami ngo ndi iki bose ndabemera n'abami even n'uwavutse uyu munsi navuga ngo ndi umwami nkuko n'abaraperi bavuga ngo ndi umwami nyine ukabona ko ari umwami ntago Kevin yajya hano ngo avuge ngo ni umwami ukabibona kuri stage Bulldog yajya ngo ndi umwami Redman ndi umwami bose babe bikwiye ariko abantu babiri muri industry bari bafite ikintu bavuze cyane kinini bari bafite ikintu bavuze kinini cyane ku buryo yanga we yararenze ibindi bindi tu yarundi wundi arafa muhura icyo gihe cyagihe bwa mbere avuga ko yakize ni iyihe manuro yaguhaye cyane ko tubwiye uti yaranganirije arampanura oya nta uretse nange n'abandi bantu bose bahuye na yanga niyo byabaga ari mu kavuyo yavuga ati mwabantu mwe uyu mubiri mubona nageze ahantu mbona ko ibyo twikora ibi twikora sando ntago ndi bivuge nka yango bivuga ndabivuga nkanje nibyo yambwiye yego kuri iyi si turabashyitse ya nibyo urumva uyu mubiri dufite wabo byibushye wabo nanutse wabo ufite amafaranga wabo uri igikara wabo uri inzobe wabo uri igikara ibyo bintu nibyo umusaza yavuze yambwiye ati umusaza yo sani saha wakomeza Niba Imana yaratubibye isani isa yagusarura nokuri Niba Satani yaragusabye isani isa yagukururuka kujyana rero nta muntu mbiye ngo kora iki gusa nyagasani aduha umutima wo ntago ndi uvuge ngo gira neza wigendere nokuri sibyo yeah uragira neza wigendere uragira nabi wigendere usineze uzayisanga imbere kubera ko urugendo rw'abantu bavandimwe bari kugenda muri no minsi even ntago ari bo gusa mira yaragiye sibyo Jay Paul aragenda even kizita aragenda hari na sisi wanjye witwa Fifi wagiye ku buryo n'ubu ngomba numva yaransize sibyo aba none nabura byaragiye na Tom aragiye natwe tuzagenda ntabwo byoroshye arafa ihangane ihangane wa mugani wawe iyi si nyine turabagenzi ngira neza wigendere kuko uyu munsi urabyuka ukikaraga ukabyuka ukumva ko ubuzima ubufite mu kiganza ubayeho neza ariko tukibagirwa wa mugani rimwe na rimwe kwiyeza ari imvugo twasanze zivuga ngo gira neza wigendere handi vuga ngo akaboko k'ibumoso nigatanga k'iburyo nikakabimenye ak'ibumoso nigatanga k'iburyo nikakabimenye inshuti zanjye mukurikire gasaro ndabasabye niba wumva ushaka gukorera imana yikorera ukiri muzima nokuri yikorera ukiri muzima kubera ko abenshi hari igihe twibuka imana kuko tubonye ibi uri mu bibazo warwaye wagize gute wapfushije ngo mana nje niriwe mvuga ati ariko nk'ubu ngubu
ibyo iryo jambo na rivuze kubera ko umuntu atwinspire nje na postinze nabonye kuri jini ya magambo te yagahinda ndayi postinga amagambo babonye ya abantu benshi bampamagaye mita mvuga atari kusemana nk'ubu ngubu tomazutse yo nje na junior abantu badufata gute ni badufata nk'abantu bashatse kumwica kuburyo ntago ari wakati yewe umuntu yambyukije mu gitondo ejo na postinze photo ejo mu gitondo saye na postinze photo ndi kumwe na Bravan ndavuga ati bro uraza kumera neza turi kugusengera abantu ba iri prayinze ninjoro bavuze ati nta kumusengera yagiye harimo nabantu bo muri America kuyakonera nasinziri saa 10 nimbyutse ndabatsaba ntago bageze ngo ndi kumushinyagurira ahako ndavuga ati niba bafite ubwenge babonye ko nayo postinze kumanywa yesterday ndavuga nicaye kubera ko nabyumvishe mita mbona twadutotse tukuzira nkajya mbona ibintu byose bya Bravani muri shoze niki bitavuga ati mana nk'ubu ngubu nk'abantu bavuze babonye na postinze nyine banza ari intekerezo ko ntabwo byari ibiroto kubera twari udutotse twatundi two gutekereza nyagasani yamfashije Bravani agakanguka abantu bakabona ko namusengeye nuko nari meze ngiye kubona mbona mu masaha ya ryari oh my god Thomas Jem mbi umuntu aramamagara ngo ati happy no se Bravani w'umushuti wawe yakomeje none na yanga yagiye ubye bor ntago nabyiyumvishijemo nsenja kwa giti ndabireya mita mfata na boro junior postinze ndayi postinga ntago abantu bigeze babona ko junior nari postinze boro ye babonye ko ari nje wabishyizeho baramamagara mita mvata imana nyobeje abantu junior baye ayobye nanjye nyobye yo utarabyiyumvisha nyagasani mbabarira yanga bari muzima abantu basi babone ko twabeshya badufate nk'ababeshya nako poi finale ubu ngo bikiriyo kiri kubera inyamata kwa yanga nyagasani mwakire nukuri hari igihe twumva ibintu icyo nzi cyo neza nuko Tom niba hari n'ibyaha yakoze yanga yaricujije nukuri yariyejeje pe yariyejeje wa mugani wawe nawe yatanze ubuhamya ati nari mu byaha atari kubu ngubu ngeze mu gihe cyo gukorera Imana urumva wa muntu arimo ibyabyaha akavuga ati noneho reka mpindukirire Imana urumva uyu munsi reka tuvuge ko yagiye aheza ntakabuza sibyo sarafa hanyuma ni cyo kintu wamwigiye even na Bravan nka wa muntu oya na Bravan arumuntu wambiye yafashe urugero hari abantu biro ya postinga Jemira Jepori na Bravan bataramenya ibyayanga ba postinga indirimbo nkumva indirimbo ya Jay irimo akantu ko gusaba Imana nyine nk'umuntu witahiye Bravan afite indirimbo yitwa ni Yesu. Ryaravuga ati reka nshimire Imana kuko niyo yabikoze izandinde mu gicucu cy'urupfu mu kiniki. Bihita bikubitira ku ndirimbo ya radio yitwa Remember Me. Batse ku cy'abahanzi baririmba ku rupfu n'abagafero b'i Uganda ku cy'abahanzi baririmba ku rupfu iyo bagiye kugenda. Nuko abantu bose batari abahanzi ariko umuntu iyo ari bugende byagusaba umwaka umwe kuri ibiri. Ubyiyumvamo. Byiyumvamo nje maje kwiyumva ko uyu muntu ari butahe umurimo we awurangije even niba ari urubuto nyagasani yaremye gusarura agiye kumusarura urumva yego nubundi urumva agiye kumusarura nuko nguko biba bimeze rero
muri ubu buzima nka wa muntu uriye mukuru wawe noneho yanga wamugiye iki mu gihe cyose mwamaranye kuvukira umwana wamwigiye iki arafakuta tubwira Tom cyangwa se yanga namwigiyeho urukundo even sando kangwizo kuri ari mushuti wanjye tubana mu buzima bwa buri munsi utari muri bino biboro bya industry yigeze kuganiriza umushuti wanjye arambwiye aturetse arafata kubaze kubana kubagira urukundo rw'inshuti ze nta kindi kintu na kimwe ku isi yaba afite nshimira Imana ko yampaye iyo mpano kandi iyo mpano nayikuye nyine tu kubakurambere cyangwa se nayikuye nko kuri yanga ku nshuti zanjye even abantu banjye abenshi mba mbona nka Rocky sibyo lakini nko Rocky Junior wagira ngo ntago navuga ngo yanga yabazukiyemo kubera ko yaratarapfa gusa yitabye Imana urumva gusa mbona ko ari itara nyine ni nkaho ari itara basigiye ukuntu babana bakunda guteza imbere umuntu runaka oya yanga ntago yari asanzwe ari umuntu udasanzwe nimvuga ngo ni umuntu udasanzwe nuko atiyitagaho cyane yitaga ku nshuti ze kandi ibyo bintu yarabinsigiye yansigiye nzi neza ko ikintu wansaba ngifite kubera ko yanga ntago yimanaga ikintu afite nanjye sinakikwiye nicyo kintu utazamwibagirirwaho ntago byoroshye amarira y'umugabo atembagwa mu nda arafati murabibona rwose amarira ari kujenga mu maso ariko nk'umugabo njyewe ukuntu bimeze ikintu nakwibagirwa kuri we kuba narira n'ubundi ayo nariza arahagije ariko n'ubundi uri kwihagararaho nyine ukabona amarira ari kuzenga mu maso ariko umugani wihangane Brianne yaravuze ati ntago uzambona narize njye narize pe simbabeshye narize nyumva ko yagiye yego gusa yanga ikintu nakwibagirwa kuri we nuko yakundaga icyateza imbere umuntu yateye imbere ageraho avamo asigira barumuna be yego sibyo icyo kintu cyonyine umuntu uwo ari we wese wumva ko yatera imbere azagerageze mwamufite icyo mupfana mwamudafite icyo mupfana uzagerageza uteze imbere umuntu runaka ntabwo byoroshye reka dusoze ndetse mvuge ngo abanyarwandakazi abavandimwe ba yanga ndetse navuga ngo igihombo gikomeye Mike Junior Sankara Robert Nyagasani abahe kwihangana bavandimwe ntabwo tuvukana mu nda ariko ndabakunda kandi mukuru wanyu ababera inyenyeri ibyo yakoze muzamwirefereho kandi na Rocky Savimbi Gaheza n'abandi basobanuzi bose inyenyeri uriya muniga yacanye namwe muyicane kubera ko nicyo agiye kugira ngo u Rwanda kubera ko murabona ko abantu bari kugenda bakagenda gutunguye utifuza umwana w'imyaka 27 nka Bravano aragiye umupapa nka Tom aragiye ako narasoza ari ikintu cyambabaje kanyivuge hari groupe mba muri twa Kigali yiti hari umuntu umwe tubanamo
yabwiye Anita Pendo. Yeah. Icyo kintu cyambabaje. Nta bira bintu birababaje byo. Ngo ubona ngo Bravani umwana mutaragiye ngo ufite abana wowe wabyaye urabura gupfa Bravani umwana mutaragiye. Anita Pendo agiye bari abana wabamurerera. Rero icyo wifurije umuntu nyagasana ngo kubire karindwe we nk'umuntu uri kureba Gasaro nifurije abavandimwe bagiye nyagasani yahamagaye abashyire mu ijuru rya karindwi rya Firidawusi abatuze aheza nzi neza ko batagiye nabi. Rest in peace brothers. Even na Jay Polly muzamusange mu tere peace na Joe Habineza, even na Mira, even na Fifi wanje Sando. Thank you. Reka dusoze wakoze cyane kandi komera ndetse n'abavandimwe be umuryango wo hafi bakomere ndetse kadukomeze kubifuriza kuruhukira mu mahoro ni wacu watwese kandi urupfu nuko nyine turabagenzi gusa bidusigira isomo ryo kumva te si umuntu munsi Bravana aragiye yafite navuga ngo asize amateka asize inkuru nziza imusozi na Yanga duharanire gusiga isi ari nziza kuruta uko twahisanze mbere napfuye ese bizagenda bitenze asiga amateka yahe muri iyi si cyangwa se bazavuga bati nagende n'ubundi yari umuntu mubi yari yaratuzengereje ibi ngibi biduhe isomo ry'uko uyu munsi ndiho ariko ejo sinzi uko nzaramuka mboneyeho gusaba imbabazi abantu bose wenda naba narababaje cyangwa narahemukiye ejo nazagenda mbari imideni ry'imbabazi kubera ko ndabona ko muri iyi si ni gatebe gatoki nanjye mboneyeho kubwira abantu bose ko mbakunda bakiri bazima wumva iki kiganiro yiyumvemo wa mugani tujye tubwana uko tubakunda sibyo arafa arafa ndagukunda ndikubwira ukiriho nanjye ndagukunda na pateri ndamukunda n'abandi bantu bose ndabakunda bari bagasaro kandi mukomeze mugubwe neza aho muri hose amen. Wari wabona company ikugurisha imodoka yarangiza ikayiha akazi kakwinjiriza wigaramiye iyo ni Swatas. Ku masezerano ashobora kugera ku myaka itatu amafaranga mwumvikanye uyasanga kuri konti yawe buri kwezi ukagaruza ayo waguze imodoka ku nyungu ishobora kugera kuri 60%. Tunakodesha amamodoka harimo umushoferi cyangwa yonyine dusanga aho dukorera munsi ya gare yo mu mujyi downtown ku muhanda uva statistike ugana ahahoze gereza nkuru ya Kigali ku mbuga zacu at Swatas no kuri 0787024513. Swatas in your services. Gasaro TV.